Okay, murakoze cyane ku bantu bakurikirana Ngabirano TV Show. Tumaze igihe kirekire kitari gito dukurikiye inama ya CHOGM ibera mu Rwanda. Murayizi, Commonwealth murayizi, iyo nama imaze igihe. Ese abaturage babyakiriye bate? Ese babyibazaho bate? Muri commentaire tugiye guhamagara bamwe mu baturage bakurikiranye inama. Ese muri rusange uko bagiye bayakira? Muraje murababona kuri Ngabirano TV Show, kuri kamera zacu, ubundi mubarebe tubaganirize. Comment, like, share n'ibindi bitandukanye. So mu mwanya muto reka tubazanire bamwe, umwe mu mutumirwa wa mbere, n'undi ntarahagera, turaza gukorana n'umwe, undi nawe araza kuzamo nyuma. Ndabizi ko muri buze kwishima ko tubahitiramo ibiganiro byiza cyane. Si ibiganiro bibi, ni ibiganiro bidufasha kuba twagira ubumenyi rusange, tukaganira no ku Nk'uko muri kumubona, umutumirwa wacu ku gakweto keza n'agapantaro ka gisirikare, ni umutumirwa ubona w'ibogari kabisa, usobanutse. Ndakeka ikiganiro kiri buze kuba chaud. Muri kumubona neza kuri kamera zanyu. Iyi niyo projet ya mbere dutangijeho ibiganiro, gusa bigiye kujya bigenda binakomeza. Ese hari inyunganizi waba ufite? Hari igitekerezo waba ufite ushaka kutugezaho? Okay, nk'uko muri kubibona kuri Ngabirano TV Show, twabazaniye umutumirwa wa mbere. Iyi ni nayo projet ya mbere dutangije, tujya kujya tubagezaho abasitari batandukanye. Ese hari inyunganizi waba ufite? Hari igitekerezo waba ufite mu mpande enye zose z'igihugu? Ese hari inyunganizi waba ufite, igitekerezo, inkuru ushaka ko tuganiraho? Hano twazanye umutumirwa, turamubaza ibintu byinshi, turaganira ku nama imaze iminsi mu Rwanda bita CHOGM cyangwa Commonwealth ku bihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza. Reka turaza kumubaza byinshi, araza kubibwira nawe, si umwana simuvuga mu mazina. Okay, witwa nde? Ok, murakoze. Nitwa Emi Aimable, nkaba naturutse mu karere ka Kicukiro, nkaba ndi umutumirwa hano. Tuje kuganira ku ngingo zitandukanye, cyane cyane ingingo nyamukuru ni inama ya CHOGM iri kubera mu Rwanda. Aimable, ni byiza koko. Ese inama iri gukurikirwa mu Rwanda muri kuyumvira hehe? Ese ica ku yihe radiyo? Twumve ko muri kugenda mwikutanya tugana n'abaturage, twazengurutse henshi, nawe tukugezeho. Ese iyo nama wowe uyumva gute ku ruhare rwawe? Ok, murakoze. Iyo nama ni ingirakamaro ku gihugu n'abenegihugu. Ni inama izasigira ubukungu igihugu, ni inama izagira aho ituvana n'aho itugeza, kandi dukomeze kugirirwa icyizere nk'Abanyarwanda kubera perezida wacu. Ese muri Kicukiro murarusha iki abandi Banyarwanda? Kuko ntabwo uturere twose ari kimwe. Muri Kicukiro turakurikirana iyo nama cyane, turumva amakuru ku maradiyo atandukanye, turagenda dukurikirana inama cyane. Kugira Abanyarwanda batavuga ngo mo turabatubura cyangwa turakora iki. Ese niba ukurikirana inama, watubwira nk'umwe mu baperezida bitabiriye iyo nama? So, usibye n'abaperezida harimo igikomangoma Charles. Kimwe cy'Ubwongereza turakizi. Ubwongereza murakizi, n'abandi benshi bakomeye, abakuru b'ibihugu, ba guverinoma, abashoramari, abakuriye urubyiruko, abo bose ni aba barayitabiriye. Mbese wa musore we, ko muri Kicukiro urubyiruko, ese iyi nama urabona mu rubyiruko izadufasha iki? Ese hari igihano izatuvana cyangwa izatugeza? So igomba kutuvana ahantu ikagira n'aho itugeza. Gute? Sobanurira Abanyarwanda bagukurikiye kugira ngo babashe kumva uburyo ki izabageza kure mu mishinga se runaka, izabageza ku ki? Nk'urubyiruko, harimo abakuriye iterambere ry'urubyiruko muri iyo nama. Tugomba kumva inama tugirwa n'abo babishinzwe, tukumvira ubwo buyobozi bubishinzwe, nibwo tuzagira icyo tuvaho tukazamuka hejuru mu zindi ntera. Biradusaba kumvira icyo ingamba bashyizeho. Mwa Abanyarwanda mwe, muri kubibona twagize umutumirwa rwose ubona ko ari capu, ibyo tumubaza asubiza avana vuba. Gusa murabizi, inama ya CHOGM imaze iminsi, ni inama yazanye iterambere, ibintu byinshi bitandukanye tuzungukiramo. Urabona ko natwe nk'abanyamakuru tuba twabukereye kugira tugende tubaze abaturage: ese inama mwari bayumvishe gute? Ese nyuma y'iyi nama bazakora bitandukanye? Ariko ngo Ku kigendanye n'urubyiruko, namwe iyo nama yarabarebaga cyane. Iyo nama igomba kutureba kuko urubyiruko ni isi y'ejo. Urubyiruko ejo niko tuzaba turi muri iyo nama ya CHOGM. Urubyiruko ni ikintu kinini cy'ejo hazaza. Naguciye mu cyiza. ijambo. Mu buzima busanzwe ukora iki? So, mu buzima busanzwe ndi umuntu w'umworozi. Rega ni nabyo, ukorora kijyambere. Njye ndumva nzaza umena amata, jyewe mpurira nawe muri kantine. Amata, inkoko n'amagi. Okay, tugarutse kuri ya nama ya CHOGM, inama yaje biba uburyohe kurushaho, kuko ubu ngubu inama ya CHOGM, mwamwe nk'abaturage, nk'abanyamakuru, tugomba kubabera ijisho rya ese mwe mubona nk'igihugu hari aho tugiye kuva n'aho tugiye kujya, cyangwa se tugiye gukora iki kugira aho tugera. Nkawe ni uruhe ruhare inyuma y'inama ya CHOGM niva mu Rwanda, ni nk'uwe musanzu watanga ku gihugu kugira ngo wagira inama bagenzi bawe yihe kugira ngo iyi nama ya CHOGM tumenye hari icyo yasize mu Rwanda, hari n'icyo yabunguye? Wagira inama uruhe rubyiruko rugenzi rwawe? So, murakoze. Jye reka nivugire ku rubyiruko cyane nk'uko wabimbajije. Urabona urubyiruko, hari abantu baba bakitinyatinya. Twebwe nitwamara iyo nama, niyamara kuremura basubiye mu bihugu bavuyemo, twebwe nk'urubyiruko tuzakora iki? Tuzumva inama, imyanzuro yafatiwe muri iyo nama tuyikurikize, dukore ku buryo ejo u Rwanda uzasanga twarugize nka paradizo, ibintu bizagenda neza kandi. Urakoze cyane. Kwa gato aho ngaho wambaye neza. Cameraman, setting bereke Abanyarwanda uburyo umuntu yambaye neza. Sha, wambaye neza, muhungu. Murakoze. Okay, sawa, murakoze cyane. Uyu niwe wari umutumirwa dufite. Nta bantu wasuhuza nk'abaturanyi bawe, kuko ugeze kuri televiziyo bwa mbere. So, inama ya CHOGM twayiganiriyeho cyane, ibyo twigiyemo ni byinshi kandi bigiye bitandukanye. Nkatwe nk'umunyamakuru ukorera Ngabirano TV Show, iyi niyo channel inyuraho ibihangano bitandukanye, comedy, amakuru, ari nayo projet nshyashya dutangije. Ese hari inyunganizi, nk'uko natangiye mbivuga n'uko ndi nabusoze mbivuga, hari inyunganizi ufite, hari igitekerezo ufite, hari inkuru ushaka ko ducukumbura, hari ubuzima bwite ufite ushaka ko tuganiriza ku Banyarwanda? Twandikire hasi muri comment, ubundi dukomeze ubuzima busanzwe bwiyongere. Okay, tuvuye kuri iyo nama ya CHOGM, twageraho byinshi, twasanze ufiteho amakuru, urasobanutse nk'umuturage. Ndumva nk'urubyiruko, ko ndabona utakuze cyane, nk'urubyiruko twumvishe ufite inama nziza, Abanyarwanda bazaye bazumvishe. Tugiye kugaruka ku kigendanye n'ubuzima bwite muri rusange hose, tumenye ese dukomoje nko ku ngingo gato, urabona urubyiruko, abana bagenzi bawe b'urubyiruko bari munsi y'imyaka 18, cyangwa urubyiruko muri rusange rwishora mu biyobyabwenge, mu busambanyi se n'ibindi bitandukanye, wabagira nk'ihe nama? Ese wowe nko muri karitsiye ntujye ubikora? Utubwire muri make, n'abari bubashe kugukurikirana kuri kamera zacu babashe kumenya, bakuremo isomo. Watubwira twumva, eh? Wowe ubifata gute? Ubifata gute? Murakoze. Hari akantu utambitsemo ngo ntujye Kahise. ubikora, ngo ntujye ubikora. Ako kantu, erega nanjye nubwo ndi kuri kamera ndi umunyamakuru usobanutse kandi ukuze, nka rubyiruko nkamwe tuba tugomba kugira iki, tukabagira inama. Ese wowe ntujya ko urubyiruko birabizi, iriya myaka nanjye nayiciyemo, narasheshe akanguhe, nanjye nayiciyemo. Wowe wagira inama urubyiruko rugenzi rwawe, warugiriye inama? Si urakoze. Urubyiruko rwose ntabwo ariko rubijyamo, ariko ubundi hari imyaka ugeramo, imyaka ikagushuka, ukishora mu busambanyi, ukishora mu biyobyabwenge, ukagerera mu kintu bita igikundi. Igikundi kikujyana mu ibintu bitari byiza by'ingeso mbi. Inama nagira ababyeyi rero. Naguciye mu ijambo. Urabona wavuze igikundi, sobanura neza igikundi ni gute, sobanura. Ese ni ku buryo n'Umunyarwanda udukurikiye abasha kumenya ngo igikundi ni ijambo rimeze gute? Ubundi igikundi. Igikundi ni itsinda ry'abantu bataba bakora ibintu byiza, nabwo bakora ibintu byiza. Ni ababishora mu biyobyabwenge, mu bujura, mu kunywa inzoga, ni ibyo nyine. Ubundi nicyo kintu, icyo nicyo bita igikundi. None se nk'umugabo cyangwa umusore kwishora mu buraya, ubusambanyi n'ibindi bintu byinshi nk'ibyo ngibyo, wamugiriye inama nkawe usanze deni ari n'agakobwa epfara muri karitsiye z'iwanyu, abakobwa babamo turabizi, ugasanga yishoye mu busambanyi, inzoga, amatabi n'ibindi bitandukanye, we wamugiriye inama kugira ngo Abanyarwanda babashe kugira icyo bakuramo? So murakoze. Inama ngewe namuha, namugira inama yo kubivamo, akayoboka inzira nziza, kuko nanone hari igihe ujya ku mukobwa ugasanga afite imyaka itujuje ubukure, ugasanga baragufunze, ugasanga utaye umugore. Hari abagabo nabonye numva basigaye bishakira utwana duto, tundi twa 15 n'7. Nk'uwo mugabo rero iyo aramutse ahuye n'ibyago bakaryamana, urumva ko RIB ihita imukatira imyaka 25 cyangwa 50. Ah, muvandi, byaranakaze kugeza n'aho amakuru ufite, kugeza n'aho umukobwa iyo wamukorakora ku ibuno cyangwa ku mabere bagukata 25 kuko wakoze ishimishamubiri. Urumva nkamwe nk'urubyiruko mushaka mwakisubiraho. Icyo nagira urubyiruko rero, nimba wumva ko ukuze, ubakuza n'umugore. Iyo nama niyo nawagira jyewe. Okay, tugana ku musozo, ingingo watuganijeho ni nziza. Tugana ku musozo, wagira ijambo rya nyuma uvuga cyangwa se ugasuhuza abavandimwe bawe bari bukurebe kuri kamera zacu za Ngabirano TV Show, ukagira ijambo wabagezaho. So mwakoze, ndabashimiye ko mwanyemere ko mba umutumirwa hano. Ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha, kandi nshimiye n'abazatwishimira kuri iki kiganiro twakoze, abo nabo ndabashimiye, kandi nshimiye n'abazakurikiza inama nabahaye, abo nabo ndabashimiye. Murakoze. Sawa, murakoze cyane. Yari kuri Ngabirano TV Show. Ciao ciao, naho ubutaha.